Nturone babe maso urabivuze mvuga amatorero n'amadini ko bagomba guhaguruka ndetse n'abandi bose n'abantu bose muri rusange bagahaguruka ari abakunda u Rwanda ari abadukunda ari abakunda abanyarwanda bakadusengera kugira ngo Imana yacu intsinzi no kuba maso intsinzi no kuba maso. Ikindi abantu ntibareke gusengera mu byaha, abantu bareke gusengera mu byaha, abantu bareke gusengera mu bidafite umumaro, kuko hari abantu batifuza ibyiza, hari abantu batifuza ibyiza, batifuriza abandi ibyiza, hari abantu batifuriza igihugu cyacu ibyiza, mbese bumva ko twahora mu bibi. Tekereza nko kugira ngo muri commentaire umuntu yandike avuge ngo kuki ibyo wavuze kuri kiriya gihugu bidasohora. Yesu ushaka ko bisohora kugira ngo bigende bite? Kuki mwifuza ko ibi bisohora? Kugira ngo mbonere kubwira ababyeyi, mbonere kubwira abakobwa, mbonere kubwira abantu bubatse ingo yuko nzanye message y'igihe maze igihe mbasengera ngo Imana ibabohore. Naje kuzitura ni ukuzitura amasezerano y'abantu. Hari abantu benshi bahize ku musozi, ntabwo ari abari imbere mu gihugu gusa, n'abari hanze ndimo ndababwira nkunda kubabwira mukavuga ngo mugabe ngo igihe wavugiye twarumvishe, ntabwo murumva kuko iyo mwumva mwakabaye muri maso. Ndagira ngo mbwire abanyarwanda bankurikiye, ari abari mu gihugu cy'u Rwanda imbere ari n'abari hanze, ndagira ngo mbabwire ko nimushaka mube maso, nimushaka mube maso, kuko Satani arimo aratunyaga, Satani arimo aratunyaga abantu. Satani yaziye mu bagore, Satani yaziye mu bagabo, Satani yaziye mu mpanuka, arimo arateza impanuka. Noneho abantu turasinziriye, abanyarwanda turasinziriye. Ndagira ngo mbabwire ngo nimukanguke mube maso, dusengereze impanuka. Naho abahanuzi bariho mwishimira ko ibi byasohoye, ntabwo njye ndimo. Barega urukundo, nta rukundo mukigira. Rukundo mwararwimuye mwimitse amagambo, rukundo mwararwimuye mwimitse ishyari. Kandi ijambo ry'Imana rirambwira ngo umuntu wese ugira ishyari ntazabona ubwami bwo mu ijuru. Abantu mube maso rero, mube maso. Mwabaye ba muryijya nino, ndabibabwira, njye mbibabwira kubera ko nabibonye. Ariko impanuka ni myinshi, nimudufashe dusenge, mudufashe gusenga, Ngiye kubona mbona hari abanyarwanda Imana irimo iterera kashi, ibaterera kashi. Ni byiza rero, ni byiza ko hari abanyarwanda Imana irimo iterera kashi. Uri mu kashi isobanura ibintu byinshi, isobanura kugenda. Bakunze ijambo ry'Imana kandi bakunze Umusaraba TV, bakunze Bamugabe TV, waneka tubasoga tubifurize amahoro y'Imana, tubifurize umugisha w'Imana mwese mudukunda kandi bakurikira ibiganiro byacu byose. Kavuga ngo ineza y'Imana nibane namwe kandi umugisha w'Imana ubumuritse n'abanyu bose mu bice bitandukanye mugiye muherereyemo rero, kandi ku migabane itandukanye mukaba mwumva ururimi turi kuvuga. Mwese turasuje, ariko kandi tubahaye n'ikaze mu kiganiro cyacu kivuga ubutumwa cy'uyu munsi. Ushaka kudukurikira rero utameze neza bitewe n'impamvu runaka, bitewe n'impamvu z'ubuzima, ariko reka nkubwire ngo haracyari ibyiringiro. Wikwiheba, wikwiganyira, Yesu ashoboye byose. Wongere umugire icyizere,
n'ibitari ibyo yarabikoze no subiza amaso inyuma. Wongere rero byongeye bigutere imbaraga zo kumenya yuko n'ibyo ngibyo urimo bikugoye bikubera nk'imisozi, Imana ifite ububasha n'ubushobozi bwo kubyitsa ikaba ibibaya. Nuko twinjira mu kiganiro cyacu, ndi kumwe na Mugabe Eric no tujyana muri kano kanya, reka tumuhe ikaze. Tugwaye ikaze Mugabe. Yego murakoze cyane. Yesu nashimwe cyane. Yesabwe icyubahiro. Ndabasuhuje abakunzi bacu badukurikira, abakurikira Mugabe TV1, abakurikira Umusaraba TV, ndabasuhuje. Amahoro y'Imana bane namwe kandi ndabakunda. Yesu abaho umugisha rero, kandi mukomere kandi mukomezanye. Ibihe turimo biragoye, ni ibihe biruhije umugenzi, ariko nimuhumure, Imana yacu irahari kandi itubereye maso. Yego twishimiye kubana nawe rero kuri uyu munsi, reka ngo Imana y'amahoro iguhe umugisha bwo kwitanga ukaza kubana natwe. Amen. Reka tugusabe rero mbere ko dukomeza usuze no duteze amatwi basuhuze. Yesu ashimwe cyane. Ndabasuhuje kandi ndabakunda, kandi nkunda ko mudukurikira, nkunda ko mukora like, mugakora share, mugakora subscribe. Yesu abaho umugisha, kandi ni byiza ko mukurikira ijambo ry'Imana cyangwa message Imana itunyuzamo kugira ngo tubabwire. Yesu abaho umugisha rero, kandi ndabakunda cyane. Amen. Natwe turagukunda cyane. Reka ariko dukore gucya mbere ko tuganira cyangwa se uduha n'ubutumwa Imana yaguhaye, reka ngusabe noneho ubanza usenga Imana. Mana yacu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye neza yawe, tugushimiye ko ukomeje kuturinda, tugushimiye ko Kristo ukomeje kurinda ubwoko bwawe, tugushimiye ko ukomeje kurinda imiryango itandukanye, ukomeje kurinda ibihugu bitandukanye, ukomeje kutugirira neza. Bana natwe rero, kandi utugire neza, tukugireho umugisha. Aka kanya turakwinginze ngo urukire kubana natwe. Uri Imana nziza, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana ishoboye byose, ntabwo ushoboye ikintu kimwe, ushoboye byose. Niyo mpamvu ari wowe duhanze amaso. Bana natwe muri byose rero, kandi wowe urukire kutugirira neza. Turasenze turizeye ko twumvise, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. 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 Mugabe rero tukakomeza tuganira, ariko kandi reka mbere kuri iki ngiki umaze iminsi ugenda utambutsa ubuhanuzi butandukanye, ariko mu minsi ishize wavuze ati hagiye kuba impanuka zitandukanye, abantu ntibasenge, ariko nawe ibyo byose ugomba gusenga. Tumaze iminsi twumva impanuka, abantu bamwe bwa buhanuzi bwa Mugabe bwasohoye, impanuka zigiye zitunguranye. Ndi kukubaza kino kibazo, ese iyo hanuye ubuhanuzi ujugunya aho ngaho ntabwo ubusengera, kuko turi kubona ibyo hano bikugenda bihita bisohora, ntabwo ubisengera ngo Imana ibivaneho? Ndabisengera. Niyo mpamvu nkunda kubwira abantu, nkababwira ngo nibareke kutuvunisha. Nari nabivuze, nari nahanuye kuko Imana yanyeretse impanuka nyinshi muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, inyereka n'inkongi z'umuriro. Abantu rero babe maso. Urabivuze, mvuga amatorero n'amadini ko bagomba guhaguruka, ndetse n'abandi bose, n'abantu bose muri rusange bagahaguruka, ari abakunda u Rwanda, ari abadukunda, ari abakunda abanyarwanda, bakadusengera kugira ngo Imana yacu ikureho impanuka. Abantu rero bakomeza gusenga, ntabwo byoroshye. Impanuka zirahari nyinshi cyane, ariko abantu babe maso kugira ngo Imana iturengere. Ntabwo rero nshimishwa nuko ibyo mpanuye bisohora ari bibi. Mba nifuza ko ahubwo hanura ibyiza bigasohora. Ntabwo rero nanjye mba nishimiye ko ibi bisohora, ntabwo nishimiye ko impanuka ziba, ahubwo icyiza ni uko twasenga zigakurwaho. Abantu rero babe maso basenge, kuko ndumva ni nayo message nzanye cyane, ni ukubwira abantu ngo babe maso basenge, kuko impanuka zo ni nyinshi, zirakomeje. Yes. Abantu nibaye maso basenge. Ese
nawe ujya ufata umwanya ukavuga uti nahanuye mvuye kuri kamera imanyijemo bino bintu, ugasubiza amaso ukumva wenda ibintu wahanuye uburyo bimeze, basi nawe ugafata nk'ayingahe kugira ngo umanze usenge mbere y'uko abantu bagufasha. Kuko baravuga ngo umwana uzi ubwenge bamusiga yinogereza. Mbere y'uko abandi basenga, wowe uba uri gusenga ufataho ibihe, cyangwa ni ukujugunya umupira ngo ukawutujugunyira gusa. nicyo ndi kwibaza. Ntabwo ariko bimeze. Njye ndasenga. Narababwiye ngo ndasenga, nsengera abanyarwanda, nsengera inshuti, nsengera ibihugu bitandukanye, nsengera n'abantu bose muri rusange. Ntabwo rero nkunda kuvuga ngo ujya gutera uburezi arabwibanza. Ntabwo najya gusengera abandi ntabanje gusengera abanyarwanda, cyangwa ngo nsengere igihugu cyanjye ndimo, kugira ngo Imana ikomeze kuturinda ibyo byose bibi. Ntekereza rero ko hamwe no gusenga kwanjye hari byinshi Imana iba yakuyeho. Hari byinshi Imana iba yakuyeho. Yego. Ese utubwiye ngo n'ubundi ubutumwa ufite nubwo kuba maso muri iyi minsi, turaguha utugezeho ubwo butumwa abantu babwumvisha. Ariko se ndi kwibaza, akenshi ibyo ndakeka iyo Imana itanze ubutumwa haba hari impamvu n'icyo twakora kugira ngo intsinzi yo kugira ngo izo mpanuka tube twazitsinda, izo nkongi tube twazitsinda ziveho. Intsinzi ni iyihe kugira ngo umuntu wese uduteze amatwi avuga ati nyuma yo gusenga ari n'ikindi nsabwa kugira ngo dukumire bino bintu? Kuko ijambo rivuga ngo nibasenga Imana izunama. Ni intsinzi ni iyihe? Intsinzi ni ukuba maso. Intsinzi ni ukuba maso. Ikindi abantu ntibareke gusengera mu byaha. Abantu bareke gusengera mu byaha, abantu bareke gusengera mu bidafite umumaro. Kuko Imana ishaka ko usenga wiyejeje. Imana ishaka ngo usenge ubishyize ku mutima. Hari abantu basenga bya nyirarubeshwa, batabishyizeho umutima. Imana irashaka ko abantu basenga babishyizeho umutima. Abantu rero nibabe maso. Ni ukuri nkunda kubabwira, harimo n'abatwana n'abandika muri komantere badutuka, hari abandika bavango ese ngo kuki hari ibyo wahanuye ngo bitarasohora, ese murifuza ko bisohora? Oya, reka mbonereho kubwira abo bantu ni ba bandi burane ponge mbabwira. Hari abantu batifuza ibyiza. Hari abantu batifuza ibyiza, batifuriza abandi ibyiza. Hari abantu batifuriza igihugu cyacu ibyiza, mbese bumva ko twahora mu bibi. Tekereza nko kugira ngo muri komantere umuntu yandike avuge ngo kuki ibyo wavuze kuri kiriya gihugu bidasohora. Ese ushaka ko bisohora kugira ngo bigende bite? Kuki mwifuza ko ibi bisohora? Icyo gihugu gisengeye ukareka kwifuza ko gisohora. Kuki ushaka ko gisohora? Kandi ngo nibwo umuhanuzi uba yemewe. Oya, ntabwo nzemerwa kubera ko na hano ibi bigasohora. Ntabwo mbishaka. Ahubwo nzemerwe n'ahantu ibyiza byasohoye. Ariko hari abantu bagenzi bawe bafite umutima umeze gutyo, ngo hanura ibintu bikakaka katajya gufata ahita kugira ngo bisore kugira ngo bamwemere. Ntabwo muri abo ndimo rero. Ntabwo muri abo ndimo. Kuko ariko urabizi ko babaho. Barahari. Barahari, ariko nabo bagiye guhura n'akaga. Bagiye guhura n'akaga gakomeye. Abo bahanuzi. Abo bagiye guhura n'akaga gakomeye. Yego. Ese abo bahanuzi reka tubajyeho gatoya, bafite iyo myumvire imeze gutyo, ni izihe ngaruka bari batuzane? Nimba bafite bavuga ati tugiye gusenga ibyago bisohore kugira ngo twemerwe, ni izihe ngaruka biri guteza muri rusange muri sosiyete? Ingaruka zo zirahari. Ingaruka zo zirahari kuko ntekereza ko nibo baduteje akaga. Kuko n'umuririmbyi aravuga ngo
ngo abagenda bayembayemba ngo nibo baduteje akaga. Abara nabo baduteje akaga. Ubu hariho n'abasenga bakavuga ngo ibibi bigere ku banyarwanda, ibi bigere kuri Mugabe, ibi bigere kuri runaka, kuri runaka. Hari n'abajya gusenga ngo bakazirika, njya numva ngo barazirika, bakazirika amasezerano y'abantu. Ariko ubu amasengesho ndimo ubu ngubu ni nayo message nzanye, nayo kubohoza. Kuko ubu message nzanye reka nanayinjiremo. Injiremo itukomeza nta kibazo. Ubu ndagira mbonera kubwira ababyeyi, mbonera kubwira abakobwa, mbonera kubwira abantu bubatse ingo yuko nzanye message igihe maze igihe mbasengera ngo Imana ibabohore. Naje kuzitura, ni ukuzitura amasezerano y'abantu. Hari abantu benshi bahize ku musozi, bafite amasezerano yabo. Abahanuzi baziritse, abanzi baziritse. Si abahanuzi gusa, hari n'abajya gusenga bakavuga ngo runaka ntazabyare, runaka ndamuzinze, runaka ntazashake, runaka. Ayo niyo masengesho ndimo ubu ngubu, niyo message mbazaniye. Ndagira ngo mbabwire ngo ndimo ndabohoza ibyanyu. Abantu bari hanze mu bihugu byo hanze, abantu bari mu bihugu byo hanze, ndagira ngo mbabwire ngo aho muri mube maso. Ndimo ndabohoza ibyanyu, abantu bari hanze. Imana yambwiye ngo mbabwire ko ibyanyu bigiye kubohoka. Hari abantu bageze hanze bifuje kugaruka biranga, ndiho ndababohoreza rero, muhumure. Hari ingo zubatse ariko zubatse zidahamye, zubatse ku musenyi. Ndagira ngo mbabwire ngo ndimo ndabahoza kugira ngo ingo zanyu zikomere. Ndimo ndabahoza, ndimo ndasenga, maze iminsi mu masengesho mbahoza amasezerano yanyu. Abantu mufite amasezerano, ndagira ngo mbabwire ngo ndimo ndabahoza. Nta kindi gitumye ndi ku karago, ndiho ndabasengera. Ariko Imana yambwiye ngo mbabwire ngo nimuhumure, kuko kumva amasengesho ndiho mbasengera. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru igiye kubohoza ibyanyu. Imana igiye kubohoza ibyanyu. Ndagira ngo nkubwire wowe ureba ukabona nta nzira, akira inzira y'Imana. Imana iguhaye inzira y'ibyo wifuza. Niba ukomeje gukiranuka, Imana yambwiye ngo niba ukomeje gukiranuka, akira inzira y'ibyiza. Indi message mfite rero, ni message ijyanye n'abanyarwanda. Ntabwo ari abari imbere mu gihugu gusa, n'abari hanze. Ndimo ndababwira, nkunda kubabwira mukavuga ngo Mugabe, ngo igihe wavugiye twarumvishe. Ntabwo murumva, kuko iyo mwumva mwakabaye muri maso. Ndagira ngo mbwire abanyarwanda bankurikiye, ari abari mu gihugu cy'u Rwanda imbere, ari n'abari hanze. Ndagira ngo mbabwire ko nimushaka mube maso. Nimushaka mube maso, kuko Satani arimo aratunyaga abantu.
satani yaziye mu bagore, satani yaziye mu bagabo, satani yaziye mu mpanuka, arimo arateza impanuka. Ibijyanye n'abagore bo kwica abagabo n'abagabo bakica abagore, byo nari maze igihe kinini mbisengera. Imana yarambwiye ko igiye kubishyiraho iherezo, ariko noneho abantu turasinziriye, abanyarwanda turasinziriye. Nagira ngo mbabwire ngo nimukanguke, mube maso, dusengere izi mpanuka. Naho abahanuzi bariho mwishimira ko ibi byasohoye, ntabwo njye ndimo. Nose nishimire ko ku itariki zingahe nahanuye ko impanuka zikomeye zije, hakaba hari imodoka zagonganiye Karongi z'amakwasiteri, hakaba hari abana baguye hariya kwirebera mu mujyi wa Kigali. Ibyo se binshimishe? Gishimishije kirimo ni ikihese? Mwahagurutse tugasenga, mwahagurutse mugasengera abanyarwanda, mwahagurutse tugasenga. Uwo muraje muvuge ngo Mugabe ahora bivuga, ngo ibyo ngo ahora bivuga, muhora mbivuga. Aburiya ngo umuserebanye wahiriye mu nzu uhira ku ibati, ngo bihora bishyushye, ngo bihora bishyushye. Ntabwo ariko bimeze rero. Ibyo mwari muzi ko bishyushye noneho birotsa, ibyo mwari muzi ko bishyushye noneho birimo birotsa. Ndagira ngo mbabwire ko byotsa. Abanyarwanda ni mube maso, abanyarwanda ni mube maso, abanyarwanda ni mumenya gusengerana, abanyarwanda mumenya gufashanya, abanyarwanda mugira urukundo. Imana irimo irabarega urukundo, nta rukundo mukigira. Rukundo mwararwimuye mwimitse amagambo, rukundo mwararwimuye mwimitse ishyari. Kandi ijambo ry'Imana rirambwira ngo umuntu wese ugira ishyari ntazabona ubwami bwo mu ijuru. Abantu mube maso rero, mube maso, mube maso. Mwabaye ba muryijya nino, abanyarwanda mube maso, musenge. Impanuka ni nyinshi, ndabibabwira, ngiye mbibabwira kubera ko nabibonye. Ariko impanuka ni nyinshi, nimudufashe dusenge, mudufashe gusenga, mudufashe gusenga, mudufashe gusenga, mudufashe gusenga. Kuko satani yigabije igihugu cy'u Rwanda agiteza impanuka. Abantu ni mube maso. Abantu ni mube maso. Indi message Imana yanyeretse. Nagiye kubona mbona hari abanyarwanda Imana irimo iterera kashi, ibaterera kashi, ibaterera kashi, ibaterera kashi. Ni byiza rero, ni byiza ko hari abanyarwanda Imana irimo iterera kashi. Buri mu kashi isobanura ibintu byinshi. Isobanura kugenda, cyangwa isobanura gusubizwa, cyangwa isobanura kwemererwa. Abantu rero nibakomeze basenge, n'abatari batererwa kashi yo kujya mu bwami bwo mu ijuru, kugira ngo nabo batererwe kashi. Ndakwifuriza gusenga, ugasabira abandi, ugasabira abababaye, ugasabira indushyi, ugasabira abashonje, ukanafasha kugira ngo nawe ubone gutererwa iyo kashi yo mu gihugu cyo mu ijuru, kugira ngo wandikishe, kuko igihe kirageze. Igihe kirageze ngo ibyo wakorewe, ibyo wakoze, imirimo myiza wakoze, kugira ngo nawe utererwe kashi. Yesu abaho umugisha rero. Nizo message nari mfite, kankomeze nganira na Nepo, icyambaza ndamusubiza. Yesu aduhana umugisha, ariko ndababwiye ngo mube maso, kuko satani yazamukiye mu gihugu cyacu kugiteza impanuka no kugiteza inkongi z'umuriro. Abanyarwanda dusenge, inshuti z'u Rwanda mudufashe gusenga, kuko ngo aho ababiri bateraniye Imana nayo ibiri kumenamo, ibiri kumwe nabo.
Yesu abaho umugisha rero, ndabakunda niyo mpamvu mbasabira, ndabakunda niyo mpamvu mba naje imbere yanyu kugira ngo mbabwire ibyiza, kugira ngo duhugurane, kugira ngo tumenyane kandi turushaho kumenya amakuru y'ijuru riduha. Amahoro y'Imana rero nabane namwe. Yego, amahoro y'Imana we muhorane Mugabe. Urakoze cyane. Kuri iyi si tugiye dufiteho ibihugu byinshi cyane, muri Afurika harimo ibihugu byinshi cyane, ku isi hariho ibihugu byinshi cyane bitandukanye, ariko ndi kwibaza kino kintu wese yakibaza. Utubwiye ko Satani agambiriye guteza impanuka mu Rwanda, ndetse n'inkongi z'imiriro, ubwicanyi bugiye abantu bakicana, tugira tubyumva hatandukanye, ariko ndi kwibaza kubera iki u Rwanda, kuki Satani ahisemo u Rwanda mu bihugu byinshi cyane bigera mu 150 biri ku isi. U Rwanda Satani akayirwa ahitamo kugira ngo adukorere ibyo bibi. Kubera iki u Rwanda Mugabe, nimba wakibeje Imana no kubera iki? U Rwanda turi abanyabyaha, mwana twaracumuye, twatutse Imana, ntabwo dukiranuka. Kubera iki u Rwanda buri munsi? Urakoze kumbaza icyo kintu, nanjye nakibajije Imana. Icyo mbajije nanjye nakibajije Imana, ndayibaza ariko se Imana, kuki ari twe duhura n'ibigeragezo, kuki ari twe duhura n'ibibazo, kuki igiye kumbwira irambwira ngo nuko twinjira mu bintu byo gusenga twarangiza tukabivamo. Satani rero ntihatubonera. Imana iraturega kwinjira mu bintu byayo, buriyaho kugira ngo usenge ejo bireke birutwa nuko utabikora. Ukazabijyamo ubigiyemo, ariko ntubijyemo ngo bivemo. Satani rero niho yaboneye urwaho. Ese nitwe twenyine, reka mvuge ndambe mfuse umugabane wa Afurika, nitwe twenyine muri Afurika, u Rwanda igihugu cyonyine cinjira mu byo gusenga kikabivamo, nta bindi bihugu bihe, kuko dore ibihugu byinshi tugiye dufite birimo abarozi ba mbere ku isi cyangwa muri Afurika, bikorerwa mu bwicanyi, bikorerwa nta uburenganzira bw'umuntu nta buhari, nta gaciro umuntu afite muri icyo gihugu. Kubera iki? Musubize buriya Imana abayo irabakunda kandi ikabafuhira. Imana ikunda abanyarwanda. Imana ikunda abanyarwanda kuko ntabwo navuga ngo ni 100% mu gusenga, ariko abanyarwanda benshi barasenga, kandi aha igihugu gisenga cyane nicyo Satani yibasira. Uzarebe umuntu usenga cyane, umuntu uri mu by'Imana, ahanini niwe ugeragezwa, niwe Satani agerageza. Satani aramugerageza. Niyo mpamvu rero natwe tugeragezwa muri ubwo buryo, nuko abake bashoboka babasha gusenga, niyo mpamvu tugeragezwa. Yego, aje amavuze ngo Imana ikunda abanyarwanda. Yego. Ese urwo rukundo Imana ikunda abanyarwanda rugaragarira hehe, nimba yemera ko ibyo bintu biza bikaba byatugeraho? Urwo rukundo turabubonera mu yihe mirimo, turabonera hehe? Nimba numvaga Imana ikunda u Rwanda yaraduha bikavuga ati ibyo bintu ikatugota, ariko urwo rukundo turarubonera hehe nimba iri kwemera ko ibyo bintu byaza? Ntabwo ndumva urukundo ruha. Twaba dufite ikibazo niba tutabona ko ninjiri kubyibaza ngewe. Ni wowe. Yego. Araho rero nagira ngo nsubize rero, nawe waba ufite ikibazo niba utabona ko urukundo rw'Imana ruhari. Byaba ari ikibazo. Nyine bamfasha igihe ikibazo gikemuke. Ikibazo nta kindi gukemuka no gusenga, tukabihagararamo neza, tukaba maso kugira ngo Imana nayo iduhagarareho. Burarega byose bigirwa no gusenga. Ntekereza ko nidusenga dubishyizeho umutima, Imana nayo izabana natwe cyane kuruta kuko turarangara. Abanyarwanda turarangaye, twigize abantu bindeba, turashaka gusengerwa ariko ntabwo dushaka gusenga. Nawe rero niba ushaka gusengerwa uko udashaka gusenga,
ari ijambo uvuze ngo Yesu avuze ngo Imana ikunda abanyarwanda, ujyanje wavuga uti Satani impamvu aturwanya nuko dusenga. Reka tukanze nk'umusuri inyuma ho gatoya. Satani araturwanya, Imana ikunda u Rwanda. Ni iki Imana itegurira none u Rwanda kugira ngo tubone urukundo rwayo ruvuguruze imigambi shitana dufiteho? Icyo nakubwira cyangwa nabwira abadukurikiye, urufunguzo rwa byose ni ugushyira hamwe. Ni ugushyira hamwe. Gushyira hamwe ni iki rero? Gushyira hamwe ni ugusenga, tugasengera mu kuri no mu mwuka. Yego, nabivuze kenshi ariko nagiye mbisubiramo, tukareka amashyari, tukareka urwango, tukareka iki, kuko mu bintu Imana iturega nabyo birimo. Kandi ikindi, Yesu nawe yarageragejwe, natwe tugomba kugeragezwa. Yarageragejwe, tugomba natwe kugira gute, kugeragezwa. Ariko mu kugeragezwa ntabwo ari uko Imana itadukunda cyangwa itatubona. Niyo mpamvu rero nkubwira ngo abantu nibagira umutima w'urukundo, abantu nibagira kwihangana, bagasenga, bagasengera mu kuri no mu mwuka, ndatekereza ko nta kitazashoboka. Yego, tugera tugana ku musozo w'ubutumwa bwacu bw'uyu munsi, ariko icyo nakwibaza ni iki ngiki. Hari abantu bashobora kumva musenge cyane, Satani yagambiriye ibi ngibi, ni ibyo yagambiriye. Wakoze kutubwira ko Satani yabigambiriye, abigambiriye ko ntibyabaye. Satani yagambiriye kuba guteza impanuka, Satani yagambiriye guteza inkongi, Satani yagambiriye gusenya ingo agamije ko umugabo yakwica umugore cyangwa umugore akica umugabo. Ni imigambi ya shitani. Ubutumwa ari umuntu ushobora kubyumva agahangayika, akumva agize ubwoba muri we. Ndi kwibaza tugana ku musozo, ese n'ubuhe butumwa bw'ihumure wagenera abo bantu basa nk'abakutse umutima bw'ibyo bintu, kuko twese ntabwo twakira ibintu kimwe? Ubutumwa bw'ihumure waha abanyarwanda, ko niho bivuze, ni ubuhe? Ubutumwa naha abantu cyane abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda, ubutumwa nabaha ni uko nyuma y'ibi hari umunezero, nyuma yo gusenga, nyuma yo kubabara, nyuma yo gusonza, nyuma y'agahinda, nyuma y'umubabaro, ndagira ngo mbabwire ko hari umunezero. Ariko nitugira gute, nidusenga. Muri make insinzi no gusenga. Niyo nsinzi, nta yindi. Insinzi no gusenga. Turasenga gute ko wabwira gusa kubera ko asenga? Turasenga twiyirije, turasenga gute ko n'umwana avuga ko nsenga no gusenga? Ntekereza ko kwiyiriza ari byo byiza kuruta. Kandi iminsi ye 3. Utayishobora? Nta muntu utayishobora. N'uburwaye nkubwire, n'umurwayi afashe umwanya wo guseka akavuga ati Mana ndi imbere yawe, ariko kubwunzi ukabuza umubiri wanjye, ndagira ngo unshyigikire mu burwayi bwanjye, nani mbashe gukora iki, ya masengesho. Ushobora kuba urwaye ugasenga ariko ukiha ya minsi 3, ariko hari icyo uri mufata bitewe n'uburwayi. Noneho hari nawe utarwaye, ntabwo abantu bose ariko batarwaye, ariko barwaye. Ushobora gukora amasengesho y'iminsi 3 utariyutanywa, kuko nanjye njya nyakora ntabonye ibyo kurya. Ari nayo gahato, ntabwo nayo gusenga. Nayo gahato, ariko hari nayo nkora jyewe naho mfite ibyo kurya, kavuga nti reka nyakore iminsi 3 kandi karangira. Utumye nibuka akantu, ndibuka kera turi muri groupe, abanyamasengesho twajyaga dusengana muri groupe, barabyibuka. Nigeze nkora amasengesho mu rugo, nkubitiraho n'aya groupe. Nageraga ahantu Imana yari yaranshinze, ndi umurinzi w'icyumba, nkora y'agahato yo mu rugo, njye no gukora ayo muri groupe. Ndabyibuka ko nagiye guhaguruka, ndongera intege zirabura, nsubira hasi. Bagombye kunshyirira isukari mu mazi ndanywa,
ntabwo rero iminsi 3 yananira ndayikora rwose nkaguruka ndi muzima iyo ntahuye n'ayo ngayo y'agahato yo mu rugo. Ayo masengesho ni tuyatangira ryari? Uyu munsi ndumva turi itariki 7 itariki 7 zo kwa gatandatu. Ndatekereza ko bibaye byiza rwose ngewe nanayatangiye ariko nayatangiye mu gitondo. Natangiye mu gitondo n'undi wese ubishaka dufatanye dusenge kugira ngo Imana y'amahoro ikureho impanuka mu gihugu cyacu. Reka tugushimire Mugabe ku butumwa bwiza utambukije twe ngo Imana y'amahoro iguhe umugisha. Tukanye ku musozo w'ikiganiro cyangwa se ubutumwa bw'uyu munsi. Turagushimiye Imana igumisha kandi Imana ikomeze kukwagura. Nshuti muvanga duteze amatwi ushaka kumva hari ibyo udasobanukiwe cyangwa se wifuza gusobanuza, Mugabe agiye gutanga nimero za telefone kugira ngo mubashe kuza kuvugana, wamwandikira, wamuhamagara uko ushobojwe. Ni karibu Mugabe, nimba nta kindi duhe nimero za telefone udusengera Imana. Nimero zanjye ni 0788 9 6 9 ariko ujye umfasha uzishyire kuri taburo. Bajya bambwira ngo hari igihe nzivuga kuzisubiramo bikabagora. Ntabwo babanje ikiganiro niyo mpamvu. Hari umuntu cyumva ntakirangize wenda bitewe n'ibyo arimo, ariko tugiye kubafasha. Nimero za tuzishyira kuri taburo kugira ngo mujye muzibona, hanyuma muduhamagare dufatanye amasengesho, muduhamagare dufatanye gusenga kugira ngo Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru iturengere kandi iduhagarare. Murakoze rero, amahoro y'Imana abane namwe, ndabakunda kandi ndabasengera. Yesu abaho umugisha. Wakoze cyane kandi Imana iguha umugisha. Naho utaha. Yego.